Uyu munsi tugikuribira hamwe filime zasobanuwe na Rocky muri uyu mwaka wa 2026, 2025 na 2024. Filime Rocky rero yashyize hanze ni filime bita Internship. Iyi ni basi namba 1 bimeze biti iyi filime ivuga ku gikorwa cyihishe inyuma cya CIA cyitwa The Internship, aho abana batoya bigishwa kuba abanzi b'inzego elite assassin kuva bakiri bato. Abana rero bakura batotezwa cyane kugira ngo bazabe abicanyi karundura ba CIA, kandi bajya bababwira bakore ikintu gitandukanye, bakore ikintu bumvire CIA. Rene uwo bita ngo ni Rene aba ari umwe mu bana ba Internship, itangira ajya gutera aho bita muri Russia mu Burusiya, ajya gutera ikigo gishinzwe umutekano wo mu Burusiya, aho bari gushaka amadokima y'abana bakoranaga muri Internship. Iyi filime rero iza gukurikiraho uyu mwana aza kubona aya madokima, akaza kujya kubashakisha, bikaza kurangira aboheje ma SMS akaza kubabona, bikarangira cya gikorwa cya Internship cyangwa se babana bose bakoreraga Internship ababohoje bakajya mu buzima busanzwe mu gihe bari baratorotse bari gushakishwa na CIA. Indi filime nziza rero wareba ni filime bita ngo ni The Final Destination Bloodline. Yakaba ari filime yakinwe n'uwo bita Stephen Reyes, aba ari umunyeshuri wiga muri kaminuza. Itangira ari kurota abona etage imanuka cyangwa se umunara barubatswe wo gutemberamo uhanuka, abantu bagapfa mu buryo butangaje. Agatangira kubona inzozi zo mu 1969 abona nyirakuru akiri inkuru. Akaba ari urusobe rw'abantu bapfa mu buryo bw'akataraboneka mu buryo butangaje. Uyu Stephen Reyes aba yiga akajya kubona yajya kuryama akabonekerwa inzozi za nyirakuru zigaragaza abantu bapfuye kera, abantu bari bagiye gupfa, nyirakuru yabonekewe, bikaza kurangira abatabaye. Nyuma rero urupfu rukaza rukataka umuryango wose, kuko nyirakuru aba yaratabaye abo bantu, yarabonekewe iby'urupfu rwe yagiye gukora. Bikaza kurangira n'ubundi babantu nyirakuru bose yatabaye, urupfu rugarutse nyuma rukabahiga bose rukabica. Hakaza kurokokamo umusaza umwe wenyine na nyirakuru, ariko nyuma akaza gupfa akamusigira cya gitabo. Niba ushaka kureba izi filime zose nyandikire kuri iyi nimero, zikohereze kuri WhatsApp, nguhe link yazo uzirebe zose uzirangira. Ciao, ibuka kandi subscribe, like ndetse na comment.